Entendi. Mbere yuko dutangira, reka tubanze dusenge. Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ritubahwe. Tugushimiye cyane ko utugiriye ubuntu bw'uko tugiye kwiga ijambo ryawe. Ndakwinginze ngo tubanire nawe, tukugireho umugisha. Mwuka wawe abe muri twe. Wowe uzi ubukene bw'umutima w'umuntu wese uri hano, umuhe icyo asonzeye, umugirire neza. Ntugabe ubane natwe kubw'imbabazi zawe, mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Mbere yuko twinjira muri iki cyigisho, nibazaga ko nyine ntacyo bitwaye kubanza nyine nkabwira abana agakuru. Nyine ntabwo byakunze ko abana biga, ariko reka mbabwire inkuru yo muri Bibiliya maze abana tuyigireho. Ubwo hari rekodi bashaka baba bayeretseho gatoya. Niba byanashoboka nyine ama video yabo bakayafungura tukigana icyigisho kigufi n'abana, hanyuma tugakomeza n'abakuru. Abana, muri kunyumva? Ntabwo ndi kubabona, ariko reka mbabwire, nizeye ko muri kunyumva kugira ngo wenda bidatwara n'iminota myinshi. Ngiye kubabwira inkuru yo muri Bibiliya. Iyo nkuru ni inkuru yerekeranye n'umugabo witwa Namani. Uwo mugabo witwa Namani yakunzwe n'umwami wari uriho icyo gihe. Uwo mwami aramukunda cyane, amugabira ibintu byinshi ku buryo ari nk'aho ari we wari utonnye kuri we mu bantu bose bakoreraga umwami muri icyo gihe. Umwami rero akunda uwo muntu, amuha nko kumwungiriza niba ariko nabyita mu bwami bwe. Ariko uwo mugabo witwa Namani yagiraga ikintu gikomeye kibi cyane kijya kiba ku bantu. Kandi abana batoya bashobora gusenga Imana ngo ikibakize, maze bo icyo kintu ntibakigire. Icyo kintu uwo mugabo yagiraga cyitwaga kutanyurwa. Uwo mugabo Namani, umwami yamuhaye ibintu byinshi, ariko hakaba hari umuzamu wabaga ku marembo y'umwami witwaga Nebukadineza, ubona ko witwaga Moridekayi. Moridekayi ntago we yajyaga apfukamira abantu, kandi natwe ntago bidukwiye gupfukamira abantu, dukwiriye gupfukamira Imana, akaba ariyo dusenga yonyine. Rero abandi bantu bakoraga murakoze abana, abandi bantu bakoraga kuri ayo marembo y'ubwami bajyaga bunamira uwo Namani, bakamupfukamira, bakamukorera ibintu bidakwiye gukorerwa umuntu, ahubwo bikwiye gukorerwa Imana. Kayiranda kwakiriye na Nicole. Nuko rero uwo muntu witwa Namani aza kubwirwa n'abandi bagaragu bakoraga ku marembo y'ubwami ko Moridekayi we atajya amupfukamira mu bamupfukamira bose. Nuko Moridekayi yanze gupfukamira uwo muntu witwaga Namani, yanze gupfukamira Namani, Namani biramubabaza cyane. Aragenda abibwira abo mu rugo rwe, ababwira ko umwami yamugabiye byinshi, ariko ngo atanyuzwe nabyo, ngo kugeza igihe Moridekayi atajya amupfukamira. Nuko rero abantu bo mu rugo rwe bamugira inama mbi, baramubwira ngo azasabe umwami kugira ngo yice Moridekayi. Noneho umunsi umwe umwami abura ibitotsi nijoro. Mbese namwe bijya bibabaho kubura ibitotsi nijoro? Abana bato, menye icyo kintu kitajya kibabaho. Umwami abuze ibitotsi, arangije ajya gusomerwa nyine ibintu biba byanditswe mu gitabo cy'ibyabaye ibwami. Bamusomeramo inkuru y'ukuntu Moridekayi yigeze kumuburira, kuko hari abandi bantu bari
bagiye inama yo kugira ngo bice umwami. Moridekayi aramuburira. Amuburiye abo bantu barabica batarica umwami. Nuko rero icyo gihe ntago yagororewe kuko umwami ahari atamenye uwamuburiye. Ariko abisomewe ahita avuga ngo mbese uwo muntu yaragororewe? Maze ab'ibwami baramubwira ngo hoya ntago yagororewe. Hanyuma akivugana ibyo Namani aba yinjiye. Namani yinjiye aje gushyira ya nama abo mu rugo rwe bamubwira ntazamwice wenyine ahubwo azice n'ubundi bwoko bwose butamupfukamira. Ubwo bwoko bwari ubwoko Namani nako Moridekayi yakomokagamo ari ubwoko bw'Abayuda. Nuko rero abisaba akinjira umwami ahita amubaza ati umuntu umwami akunze kubaha yamukorera iki? Nuko rero Namani aribeshya mu mutima we aribwira ngo mbese hari undi umwami akunze kubaha uretse njyewe? Natwe se ntitujye twishuka tukumva ko ibyiza byose ari twebwe bidukwiriye? Kandi hari igihe ataba ari twe gusa kuko n'abandi bana bagira neza. Hari igihe rero wishuka bavuga ati mbese hari umwana mwiza? Ugahita wumva ari wowe, kandi hari abandi bana beza no kukurusha. Rero we yarishutse mu mutima we aribwira ngo ni njyewe rwose umwami, wenda atavuze mu mazina. Ubwo rero uwo muntu amusabira ikintu cyiza cyane, aravuga ati uwo muntu umwami akunze kuba bamutambagize kandi atambagizwe n'umuntu ku ifarashi bagenda nyine. Uko niko umuntu umwami akunze kubahwa azajya agenzwa. Nuko rero abwiye gutyo umwami rero ahita avuga ati ibyo bintu bikorerwe Moridekayi. Kandi Moridekayi niwe Namani yari aje gusaba kugira ngo bigende gute? Kugira ngo yicwe. Nuko rero umuntu umwami akunze kubaha yari Namani. Namani aba ari we ugomba kumutambagiza agenda abwira abantu bose mu muhanda ngo uku niko umuntu wese umwami akunze kubahwa azajya agenzwa. Inkuru ni ndende ariko reka tugarukirize aha ngaha ku bw'amasaha. None rero kugeza aho ngaho muri iyo nkuru mwungukiyemo iki? Keira niwe mbajije bwa mbere. Amajwi arafunze. Amajwi arafunze Keira. Numvise ko Namani yari azi ko ari umuntu wubahwa cyane. Natwe wavuze ko natwe ari igihe tuba twumva ko ibintu byose ari ibyacu kandi ari twebwe twenyine, nyine biba ari ibyacu twenyine kandi atari ko biba bimeze, ahubwo twese Imana yaraduhaye ibintu bingana. Ego Nicole nawe natubwire. Urakoze Keira. Ego tubwire. Okay, kambazo ndi doneti tubwire. Donavine wungukiyemo iki? Kunyurwa. Urakoze. Witwa nde? Witwa Naomi. Urakoze Naomi. Nta wundi mwana ushaka kutubwira? Donavine, wowe wungukiyemo iki? Iki ntabwo turi kukumva, ariko reka dusoreza. Imana ishimwe cyane. Rero niba ugiye kudusengera isengesho risoza icyigisho. Ego Keila. Kuba Imana tusenge. Data twese mu ijuru turagushimye kubw'icyigisho utwigishije, turakwinginze kugira ngo nk'abana tugifate kandi ntitukajye tugisigaho tukigira. Urakoze rero kuba wumvise gusenga kwacu, tubisabye twizeye mu izina rya Yesu, amen.
Amina, murakoze. Imana iguhe umugisha. Tugiye gukomezanya n'amakuru, twiga icyigisho gifite insanganyamatsiko yitwa Sinzi ukuntu bigenze birifunga. Mu gitabo cyitwa My Life Today cyangwa se Imibereho yanjye uyu munsi ya Devotion ku wa 23 Nzeri, amagambo yanditswemo aravuga ngo Imana ni umukunzi w'ibifite ubwiza, ariko icyo ikunda cyane ni imico myiza. Ubwiza bw'imico ntabwo buzashira, ahubwo buzaramba mu myaka itagira iherezo y'iteka ryose. Umutware akaba n'umuhanzi ukomeye, yatekereje ku mimerere y'uburabyo bwiza bwitwa lili, abugira bwiza ku buryo buhebuje ikuzo rya Salomo. Ni kangahe yita ku muntu ari we shusho n'ikuzo ry'Imana! Yifuza cyane kubona abana be bagaragaza imico isa n'iyayo, nk'uko izuba rituma indabyo zigira amabara atandukanye kandi adapika cyane, ni nako Imana iha ubugingo bwacu ubwiza bw'imico yayo. Abantu bose bahitamo ubwami bwa Kristo bw'urukundo no gukiranuka n'amahoro, bakagira inyungu zabwo iz'agaciro kuri bo kuruta izindi zose, bahujwe n'isi iri hejuru, kandi imigisha yose ikenewe muri ubu buzima ni iyabo. Imana ikunda nyine imico myiza, ikunda ibintu byiza, kandi ngo icyo ikunda cyane ni imico myiza. Mu gitabo kivuga ineza y'Imana mu byo itugenera, umuzingo wacyo w'imibereho, buri wese ahabwamo urupapuro. Uru rupapuro ruriho buri kintu cyose cyihariye cy'amateka yacu, ndetse n'umusatsi wo ku mutwe urabaze. Abana b'Imana ntibigera bava mu bitekerezo byayo. Ukwiyerekana kw'isi, nubwo kwaba gupika cyane, nta gaciro kwagira imbere y'Imana. Iha agaciro ibitaboneka by'igihe kidashira kubirutisha ibiboneka by'igihe gito. Ibishira byagira agaciro gusa ari uko bigaragaza ubwiza bw'ibidashira. Ibihimbano by'abanyabugeni bikunzwe cyane ntabwo bifite ubwiza bushobora kugereranywa n'ubwiza bw'imico, ari bwo mbuto y'umwuka wera ukorera mu bugingo. Kristo yaje ku isi maze ahagarara imbere y'abana b'abantu afite urukundo rusaze rw'iteka ryose, kandi urwo rukundo nibwo butunzi tugomba kwakira tugaragaza ndetse no gutanga binyuze mu gushyikirana kwacu na we.
tugomba kwitandukanya n'isi kuko Imana ari yo yadushyizeho ikimenyetso cyayo, kuko yagaragarije muri twe imico yayo y'urukundo. Imana ishimwe cyane. Ntabwo mu bintu Imana ikunda nyine, ariko mu bintu Imana ikunda nyine igifite aka gaciro cyane niba ariko nabivuga, ni imico myiza. Imana ikunda ibintu byiza, ikunda uturabyo twiza, ikunda ibisa neza, ariko ngo ikintu Imana ikunda cyane ni imico myiza. Kandi imico myiza nyine kuyigira ni uko ari urugendo rwo kwezwa tuba turi kunyuramo. Nyine kwezwa na kugeza ubu ngubu ahantu nabonye twagukura ni ahantu hatatu nk'uko turi bubyige. Icya mbere, mbese umuntu utarihannye yashobora kwezwa? Ntabwo bishoboka. Intambwe ya mbere ni ukwihana, hanyuma yo kwihana ugatangira urugendo rwo kwezwa. Amagambo yanditse mu rwa mbere rw'Abakorinto igice cya mbere ku murongo wa 30 haranditse ngo niyo ibaha kuba muri Kristo Yesu waduhindukiye ubwenge buva ku Mana no gukiranuka no kwezwa no gucungurwa, 31, kugira ngo bibe nk'uko byanditswe ngo uwirata yirate Uwiteka. Amagambo ari mu gitabo Imibereho ya Enoki aranditswe ngo ubu ni umugisha kuri wowe ko biciye mu kwatura kwiyoroheje ndetse no kwihana by'ukuri ko wafata amagambo y'Imana kandi ukayigarukira. Amaraso ya Kristo y'igiciro ashobora kukweza, akagukuraho imyanda yose, akagukuraho kwangirika kose, kandi akakugira umuziranenge muri we. Bwa mbere nyine kugira ngo umuntu yezwe arabanza gusabwa kwihana, kandi kwihana atari kwihana kumeze nk'ak'umuhango nka kwa kundi kwavuzwe mu gitabo cy'Umugenzi ngo umuntu yihana ngo ameze nk'umubyeyi ukubita akana ke akakabwira ati ibi ni ibiki ukoze, hanyuma yamara kugakubita akatangira akagaterura akagasimbagiza nyine nyine nko kwihana nabyita byikise. Sinzi ijambo nakoresha wenda ryiza, ariko kwihana by'ukuri nibyo duhamagarirwa, atari ukujahagurika ngo wenda ngo uyu munsi uvuge ngo kuko nyine wumva ko ugize nabi uhite usaba imbabazi by'ako kanya, ariko wongere usubiremo iryo kosa. Ahubwo kwihana k'ukuri ni ukureka nyine, nicyo gihamya nyakuri cyerekana ko umuntu yihana. Dukwiye kwihana by'ukuri, maze rero amaraso ya Kristo yamara kutweza, twambitswe gukiranuka kwa Kristo, noneho tugatangira urugendo rwo kwezwa kugira noneho tube tutakiri ababarwaho gusa, ahubwo noneho tube dufite no kugukiranuka kubw'ubuntu bw'Imana. Muri My Life Today yo ku wa 4 Ugushyingo baranditse ngo mu mwami niho dufite gukiranuka n'imbaraga, mumwishingikirizeho kandi kubw'imbaraga ze mushobora kuzimya imyambi yose y'umwanzi yaka umuriro, maze musoze muri abaruta banesha. Imbaraga nyine ziri muri Yesu, muri we niho dushobora gukura iyi mbaraga. Kwezwa rero nabonye isoko yako nyine harimo ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana nyine niho twerezwa. Muri Yohani igice cya 17, 17 haranditswe ngo ubereshe ukuri, ijambo ryawe ni ryo kuri. Twereshwa ijambo ry'Imana. Uko tubana n'Imana mu byanditswe byera, niko turushaho gusa nayo. Nyine muri Bibiliya harimo ubutunzi buhebuje, nyine bukize niba ariko nabyita, kandi bwiza cyane dushobora kubona muri ubu buzima. Ariko bigusaba kandi nanjye binsaba gushaka muri iki gitabo tugahingamo nyine dushimikiriye.
tukagisoma, tukakiga, tukabimedita, tugasenga turi kwiga, muri cyo tuzahakura ubutunzi bukomeye kuruta ubwo twazakura ahandi hose. Niho nyine ubufasha bubonekerwa muri ubu buzima, aho umuntu ajya yibaza, mbese ndanyura hehe? Nyine aho umuntu bijya bimuyobera akibaza nyine inzira y'ukuri yanyuramo, kwa kundi umuntu muri we yiburamo nyine byose, ahubwo bagashaka nk'ubufasha buturutse hanze, bagashaka amahoro nyine y'umutima, bagashaka imbaraga, bagashaka ubuyobozi, bagashaka n'urumuri rutajya ruzima cyangwa se ngo rugende cyangwa se rutibeshya. Nyine ubu bufasha ahantu bwaboneka heza kurusha ahandi mu byanditswe byera, mu ijambo ry'Imana niryo ritibeshya. Kandi turaherezwa, amagambo yawe ni ukuri, niko byanditswe muri Zaburi igice cy'ijana na cumi n'icyenda mirongo ijana na mirongo nakoze Zaburi ijana na cumi n'icyenda ku murongo wawe w'ijana na mirongo na kabiri. Yesu aramubwira ati, ni njye nzira n'ukuri n'ubugingo. Mu rwa kabiri rwa Timoteyo igice cya gatatu murongo wa cumi na gatandatu n'uwa cumi na karindwi twahasoma. Rwa kabiri rwa Timoteyo igice cyawo cya gatatu ku murongo wa cumi na gatandatu n'uwa cumi na karindwi haranditse ngo, ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu no kumwemeza ibyaha bye no kumutunganya no kumuhanira gukiranuka, kugira ngo umuntu w'Imana abe ashyitse afite ibimukwiriye ngo akore imirimo myiza yose. Byose byahumetswe n'Imana kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu kandi no kumutunganya, nacyo ni kimwe mu mimaro ibyanditswe byera bifite. Rero niba dushaka gutungana, niba dushaka kwera, nyine biradusaba kwiga ibyanditswe kandi tukabyiga dufite icyo dushaka, tukabyiga dusenga, tukabyiga duhari rwose nyine uwo mwanya, twumva nyine ari icyo ngicyo turi kuwukoramo, atari ukwiga kugira ngo wenda isaha ishire bibe birarangiye umwanya wagenewe Imana urabaye, ahubwo ukagenda hari icyo ushaka kandi urakibona ubuntu bw'Imana. Byanditswe byera nyine ni byo bishobora kudufasha kugira ngo twere mu mibereho yacu. Buri wese aba afite intambara arwana nayo, wenda imico mibi runaka afite ashaka gukira, cyangwa ibintu biri aniholi nyine biri muri kamere ya muntu, umuntu ashaka kwikuraho nyine kugira ngo bimuveho atungane. Ntabwo wabyikuraho rero ngo bishoboke, nyine biroroshye kuvuga ngo sinzongera gukora iki, ariko nanone biroroshye kongera kugikora. Ariko ijambo ry'Imana imbaraga iririmo yoyo irafite nyine ubushobozi bwo gutunganya umuntu, umuntu nyine agacika ku ngeso mbi agahinduka rwose, agahinduka atari uko nyine yabishyizemo imbaraga za kimuntu, cyane cyane ko bitanashoboka ko izo mbaraga zigira icyo zihindura, ahubwo abikuye mu butunzi bwa Bibiliya ibyanditswe byera, umuntu akaba selfless nyine, akaba atari umuntu ukikunda cyane kuruta uko nyine nyine akumva ko na mugenzi we ari umuntu, nk'uko twabyize mu cyigisho cya nimugoroba. Mu ntambara ikomeye paji ya magana atatu na mirongo itandatu n'icyenda haranditswe ngo, Satani azi neza ko umuntu wese uzagerageza gupfobya amasengesho no kurondora mu byanditswe azatsindwa n'ibitero bye, nicyo gituma ahimba inzira zose z'ibishoboka kugira ngo yigarurire imitima. Hari itsinda ry'abantu biyita abantu b'Imana, abo ngabo aho gushaka kumenya ukuri, idini yabo ihinduka
yo gushakisha amafuti cyangwa amakosa y'abantu badahuje imyizerere n'ibitekerezo. Bene abo ni ukuboko kw'iburyo kwa Satani. Muri Yosuwa igice cya mbere umurongo wa munani, ibiri muri iki gitabo cy'amategeko ntukarorere kubihamisha akanwa kawe, ahubwo ujye ubitekereza ku manywa na nijoro kugira ngo ubone uko ukurikiza ibyanditswemo byose. Niho uzahirwa mu nzira zawe, ukabashishwa byose. Ujye utamba kimwe mu gitondo, ikindi nimugoroba. Mu gutegeka kwa kabiri igice cya 17, icyo gitambo azakibane, icyo gitabo azakibane, ajye agisoma iminsi yose akiriho, kugira ngo yige kubaha Uwiteka Imana ye no kwitondera amagambo yose y'ibi byategetswe n'aya mategeko no kuyumvira. Reka dutangire. Ngo icyo gitabo azakibane ajye agisomamo iminsi yose akiriho, kugira ngo yige kubaha Uwiteka Imana ye no kwitondera amagambo yose y'ibi byategetswe n'aya mategeko no kuyumvira. Umutima we utishyira hejuru ya bene wabo, adateshuka iburyo cyangwa ibumoso ngo ave muri aya mategeko, ahubwo ngo arame mu bwami bwe, we n'urubyaro rwe hagati mu Bisiraheli. Ntabwo muri kumva? Niyegereje telefone kugira ngo mwumve neza. Byagenze. Mbonye umuntu ambwiye ngo nongere ijwi. Imana ishimwe. Muri aya magambo rero tubonye mu gutegeka kwa kabiri muri iki gice cya 17, aratubwira ngo tujye tugisoma iminsi yose tukiriho. Ntabwo ari ugusoma uyu munsi ngo ejo urambike, cyangwa se ngo ugire izindi gahunda wumva zifite agaciro kuruta iki ngiki. Nacyo nyine ni ingenzi mu mibereho y'urugendo rwa Gikristo. Iminsi yose niko ijambo ry'Imana rivuga, ntabwo wenda ari njyewe ubyiyongereye, ntabwo ari ukuvuga ngo ubikore nk'uko ubyumva, ahubwo niba nyine hari icyo dushaka biradusaba na none kugenda nk'uko iri tabaza rimurika ritwereka. Niba nyine ijambo ry'Imana ari itabaza ry'ibirenge byacu, koko nyine tugende nk'uko ritubwira, ngo ajye agisoma iminsi yose akiriho, kugira ngo yige kubaha Uwiteka Imana ye no kwitondera amagambo yose y'ibi byategetswe n'aya mategeko no kuyumvira. Umutima we utishyira hejuru ya bene wabo, adateshuka iburyo cyangwa ibumoso ngo ave muri aya mategeko, ahubwo ngo arame mu bwami bwe n'umuryango we hagati mu Bisirayeli. Ubwo kugira ibi bishoboke ntabwo ari ukugambirira no gushyiraho imyanzuro n'iki n'iki, ahubwo ni ukugisoma iki gitabo muri iyi minsi yose maze kubaha Imana bizadushobokera, kandi kuyumvira bizakunda, ndetse n'ibyategetswe mu mategeko yose bizadushobokera kubwo kwiga gusoma iki gitabo iminsi yose. Ariko nanone atari ukugisoma kubw'umuhango, ahubwo ukaba ugiye kugisoma uzi icyo ugiye gushaka. Kandi uwo mwanya hari ijambo mu Cyongereza bavuga ngo quality time, nyine ukaba ari umwanya uhari rwose, ibitekerezo byawe biri aho nta handi, nyine presence yawe ikahaba atari ukuhaba udahari. Umuntu nyine umwe bita absent mind, ukaba usa nk'uri kwiga n'isaha igashira urimo, ariko nyamara utahari. Oya, ahubwo birasaba nyine ngo umuntu abikore azi icyo ari gushaka. Kuva igice cya 29 bari kuvuga iby'ibitambo by'iminsi yose, baravuze ngo ujye utamba umwe mu gitondo undi nimugoroba. Mu bihe byanyu byose kibe igitambo cyoswa kidasiba, gitambirwa ku muryango w'ihema ry'ibonaniro imbere y'Uwiteka. Aho niho nzajya mbonanira namwe, ahavuganira namwe. Ubu Imana se yaduhaye randevu nyine, ubundi gutsindwa kwacu ni ukwinanirwa. Igicaniro cya mu gitondo n'icya nimugoroba, iminsi yose tukiriho.
Mbese nyine gutsindwa kwacu twibwira ko biterwa n'iki kindi nyine, ni kubera ko ubundi hari igihe njya mbona nkabona ibintu hafi ya byose nyine byo muri uru rugendo nyine rw'iby'iyobokamana nyine birifletinga kuri Bibiliya, ibyanditswe byera ndetse no gusenga, kubera ko nyine n'ubundi nta sin kubyiga udasenga urumva hari ikiba kibuzemo nyine. N'ubundi ukwiriye kwiga ariko kandi unasenga, niba hari aho utsinzwe ugasaba Imana ngo igushobore nyine, ukaba ari nka discussion uganira n'Imana ukayumva icyo ukubwira nawe ukayisaba, kandi nanone ukajya kwiga ariko wabanje gusenga kugira ngo umwuka w'Imana abane nawe, maze ibyo bihe bibe ibihe byiza. Ni gutsindwa kwacu mu mibereho ya Gikristo aho bipfira cyane ni ahangaha, ni uko tutaba hafi y'Imana nk'uko bikwiriye, ntabwo tubiha igihe gihagije. Kugira ngo twezwe rero biradusaba kubikora nk'uko ijambo ritubwiye, nyine ibiri muri iki gitabo cy'amategeko, kubyibwira ku manywa na nijoro, igitambo cya mu gitondo n'icya nimugoroba, kandi nicyo ibyanditswe byera byandikiwe, ni kugira ngo kimwe muri mu mpamvu kugira ngo bidutunganye tube abantu bashyitse. Nanone kandi umuntu ashobora kwereshwa ibigeragezo, hari igihe ibigeragezo bigera ku muntu akibaza none Imana yaranditse yaranyanze byagenze bite, ariko nyine Imana ntabwo yafata nk'ibikenyeri ngo ibishyire mu muriro, ahubwo izahabu niyo ijyamo kugira ngo irusheho kuba nziza. Ibigeragezo rero ni agasabune kaba kageze ku muntu kugira ngo kamweze ase neza, ariko nanone biterwa n'uko ubyitwayemo, hari uko ubyitwaramo bikarangira bidasohoje umurimo mwiza watumye biza, ahubwo bikarangira uretswe, ariko nanone iyo ubyitwayemo neza ibigeragezo biba agasabune keza ko kukweza ukavamo utunganye. Kubw'imbabazi z'Imana ntabwo umuntu abaho ubuzima bwo kugeragezwa kugeza apfuye, oya, ahubwo naho kurira kwararira umuntu, ariko mu gitondo buracya impundu zikavuga. Uyu munsi uragerageza ariko igihe gikwiriye gisohoye ugasohokamo, kandi ntusohokemo usa nk'uko wagiyemo, ahubwo ugasohoka warabaye mwiza kurushaho iyo wahisemo icyo. Rero amagambo amwe abisobanura neza kurusha uko nabivuga ari mu nyandiko z'ibanze ku ipaji ya 63, haranditswe ngo Imana yanyeretse ko yahaye ubwoko bwayo igikombe gisharira bagomba kunyweraho kugira ngo ibigeze kandi ibuboneze. Ni ikinyobwa gisharira kandi bashobora kugitera kurushaho gusharira kubwo kwivovota, kwinuba no kwiganyira. Ariko abakira icyo gikombe muri ubwo buryo bagomba kongera kubona ikindi gikombe, kuko icya mbere kitigeze gitera impinduka zari zigamijwe mu mutima. Kandi iyo icya kabiri kitigeze kigira icyo kibamarira, bagomba kubona ikindi, kigakurikirwa n'ikindi, kugeza ubwo bizateza impinduka zikenewe. Bitaba ibyo bagasigwa banduye badatunganye mu mutima. Nabonye ko iki gikombe gisharira gishobora kuryoshywa no kwihangana, gushikama no gusenga, kandi ko kizateza impinduka zigamijwe ku mitima y'abantu bacyakira, kandi Imana izahabwa ikuzo. Ntabwo kuba umukristo no kuba waramaze kwiyegurira Imana no kwemerwa nayo ari ikintu cyoroshye. Nyine iri naryo ni isezerano nk'uko umubwiriza aherutse kumva uri kubwiriza yabivuze. Ntabwo amasezerano y'Imana ari ukuvuga wenda ngo nyine hari ukuntu twifatira aryoshye gusa, ariko ayandi asa nk'ashaririye tukumva nyine ntituyazirikane ngo nasohora ngo twumve nyine tunyuzwe na byo, ahubwo nyine isezerano ry'Imana nyine ni ryiza. Ntabwo iki gikombe gisharira kuba kigera ku bantu ari uko Imana iba ibanze, ahubwo iba ibakunze. Ibigeragezo rero nyine
bizera kugira ngo umuntu yere kugira nyine bimweze bimutunganye, ntabwo bizera kugira ngo bimurimbure. Mu gitabo My Life Today yo kwa 11 Ugushyingo baranditse ngo igishuko kimwe kirwanyijwe gitanga imbaraga zihamye zo kurwanya icya kabiri. Intsinzi yose nshya yungutswe gutsinda inarijye izaringaniriza inzira intsinzi zisumbyeho kandi z'icyubahiro. Buri ntsinzi yose ni imbuto ibibwe izagera ku bugingo bw'iteka. Imana rero iraduhamagarira kwezwa, kandi nk'uko byanditswe mu mibare 12:2 ngo kandi ntimwishushanye n'ab'iki gihe, ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya kugira ngo mumenye neza ibyo Imana ishaka, ari byo byiza bishimwa kandi bitunganye rwose. Ubushake ni imbaraga mfata byemezo. Nta kintu na kimwe gishobora kugushyira kure y'Imana uretse ugize ubushake bwigomeka. Ubushake ni imbaraga nyobozi muri kamere ya muntu. Niba ubushake buhawe umurongo mwiza, ibisigaye byose bigendera mu nzira yabwo. Ubushake si ibinezeza umuntu cyangwa ibyo ahengamiraho, ahubwo ni amahitamo, imbaraga yo gufata icyemezo, imbaraga ya cyami zikorera mu bana b'abantu ngo bagire ukumvira Imana cyangwa ukutayumvira. Uzahora mu kaga kugeza igihe uzasobanukirwa imbaraga nyazo z'ubushake. Ushobora kwizera no gusezeranya ibintu byose, ariko amasezerano yawe hamwe no kwizera kwawe ntacyo bizamara kugeza ushyize ubushake bwawe mu ruhande nyarwo. Niba uzarwana intambara yo kwizera n'imbaraga zawe z'ubushake, nta gushidikanya ko uzatsinda. Uruhare rwawe ni ugushyira ubushake bwawe mu ruhande rwa Kristo. Iyo ubushake bwawe bweguriye ubwe, ahita akwiyegurira agakorera muri wowe ngo ugire ubushake bwo kumunezeza unakore ibimunezeza. Kamere ishyirwa munsi y'ubugenzuzi bw'umwuka we, ndetse n'intekerezo zawe ziramugandukira. Niba udashobora kugenga umuvumba w'ibyifuzo bihutiyeho byawe, amarangamutima yawe nk'uko ubyifuza, ushobora kugenzura ubushake. Bityo impinduka zose zizasohora mu mibereho yawe. Iyo weguriye ubushake bwawe Kristo, ubuzima bwawe buhishanwa na Kristo mu Mana, bufatanywa n'imbaraga ziri hejuru n'ibinyabutware byose n'ubushobozi bwose. Ugira imbaraga ziva ku Mana zigukomereza ku mbaraga zayo n'imibereho mishya, ndetse imibereho yo kwizera ikagushobokera. Ntushobora na rimwe kugera ku ntego zo kwizahura keretse ubushake bwawe niba uba mu ruhande rwa Kristo, ugakorana n'umwuka w'Imana. Ntukumve ko utabishobora, ahubwo vuga uti ndabishoboye, ndabishaka. Kandi Imana yasezeranyije umwuka wayo wera kugufasha mu muhati wose wiyemeza gushyiramo. Iyi ni My Life Today yo ku 10 November. Turi kugenda dusatira umusozo, nyine turahamagarirwa kwezwa nyine, kandi umuntu utejejwe ntabwo azabona Imana. Kandi kwezwa tumaze kubona ko icya mbere biradusaba kudiginga mu byanditswe nyine, tukagenda nyine niho harimo ubutunzi bw'igiciro kuruta nubwo muri iyi si nyine buzashira, kandi niho hari imbaraga itweza. Ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kandi bifite umumaro wo kwigisha umuntu no kumutunganya n'ibindi bavuzemo. Kandi nanone ngo iki gitambo tujye tugitamba ku manywa na nimugoroba iminsi yose tukiriho. Ntabwo nyine bavuze rimwe na rimwe cyangwa se uko bishobotse, oya, iminsi yose ku manywa na nimugoroba. Abera bazahabwa ubwami,
ariko abera bisumba byose bazahabwa ubwo bwami, babuhindure ubu bwami bwabo iteka ryose. Imana ntabwo izajyana mu ijuru umuntu n'umwe keretse ababanje kugirwa abera bakiri mu isi binyuze mu buntu bwa Kristo, abo dushobora kubonamo ukwigana Kristo. Igihe urukundo rwa Kristo ari ihame rituye mu bugingo, tuzisanga duhishanywe na Kristo mu Mana. Abakora umurimo wa Kristo gusa binyuze mu gusenga, kuba maso no gukunda niba Imana ishobora kwishimira iririmba. Uko Imana irushaho kubona ko imico y'umwana wayo ikunda ihishurirwa byuzuye mu bwoko bwayo, iyi mico nyine y'Imana, uko Imana ibona iri kurushaho guhishurirwa mu bwoko bwayo, ni nako irushaho kunyurwa no kunezerwa ku bwabo. Imana ikunda imico myiza nk'uko twatangiye tubisoma. Imana ubwayo n'abamarayika b'ijuru babishimira baririmba. Umunyabyaha wizera atangazwa ko ari umuziranenge mu gihe ibyo yashinjwaga bishyirwa kuri Kristo. Ugukiranuka kwa Kristo bishyirwa kuri ugukiranuka kwa Kristo gushyirwa kuri konti y'uwo munyamyenda, kandi imbere y'izina rye ku rupapuro rw'umutungo we usigaye handikwaho hatya: yarababariwe, akwiriye ubugingo buhoraho. Nyine kubw'imbabazi z'Imana, kwezwa ntabwo bitangirira aho, ahubwo ni urugendo ruhera mu kwihana, maze kubw'igitambo nyine tukababarirwa kandi tukabarwaho gukiranuka kwa Kristo, kandi imbere y'izina aho wari wanditsweho ko uri uwo kurimbuka, ahubwo iyo wihannye ugakira nyine gukiranuka kwa Kristo, niko gusigara kwanditsweho, hakandikwaho ko wababariwe kandi ko ukwiye ubugingo buhoraho kubw'imbabazi z'Imana. Rero urugendo rutangirira mu kwihana. Kwihana kujyanirana no kwatura, kandi kukaba ari ukureka. Ntabwo ari ukwihana kugira ngo uzongere, ahubwo ni ukwihana kugira ngo icyo kibi kirangire mu bugingo bwawe. Muri umurima w'Imana, nk'uko umuntu ashobora kwishimira guhinga umurima, ni nako Imana yishimira abahungu bayo n'abakobwa bayo bayizera. Umurima usaba kuwukorera bihoraho. Ugomba kubagarwa, ibihingwa bishya bigomba gushyirwamo, amashami y'ibisambo akura vuba agomba guhwanyurwaho. Uko ni nako Imana ikorera umurima wayo, bityo yita ku bihingwa byayo. Ntabwo ishobora kunezezwa n'imikurire itagaragaza ubuntu bw'imico ya Kristo. Nyine mbese nkawe uhinze ikintu ukagitera, ukazajya urindira wenda ukakibagarira, ukakivomerera, ukagikorera ibintu byose bakorera ibihingwa kugira ngo nyine bimere neza, ariko ukabona kitari kwera, ukabona nta mashami ariho, ntaki, niba wenda ari ikigira amashami nta nubwo cyavuye mu butaka, byakunezeza? Ntabwo byakunezeza. Anezezwa n'imikurire itagaragaza ubuntu bw'imico ya Kristo. Imico ya Kristo nyine iyo turi kuyigira n'Imana birayinezeza, ibona ko umurimo wayo iri gukora nyine uri kugira umusaruro. Amaraso ya Kristo yagize abagabo n'abagore ab'Imana yitaho bihebuje. Ibihingwa bimwe ni binyantege nke ku buryo bibaho bigoranye, kandi n'iby'Imana yitaho mu buryo bwihariye. Imana ishimwe. Abazinjira mu ijuru ni abaremye imico yose. Umwuka w'imbaraga mvajuru ihindura cy'imbabazi bari bafite. Nyine igihe cy'imbabazi kiracyariho, ariko ntabwo kizahoraho. Nyine igihe kizagera birangire.
iyo umuntu apfuye cyangwa asinziriye avuye mu mubiri biba birangiye. Niba wenda ari ivugabutumwa ryo gukorera risanzwe, wenda ryo kuri social media, hari se wenda nko gupostinga amagambo y'Imana cyangwa se link y'ibyigisho runaka, ntabwo aba azongera kubikora ukundi. Niba ari ukugirira neza bene wabo, wenda mu maraso cyangwa muri Kristo, ntabwo biba bizashoboka ukundi. Niba ari ibikorwa by'urukundo yakagombye kuba yarakoze, biba birangiye nyine. Igihe cy'imbabazi rero iyo umuntu akigifite, ntabwo ajya abiha agaciro. Biba bimeze nka kwa kundi iyo muri mu nzu ari nijoro, itara riri kwaka, abenshi ntabwo batekereza ngo Imana ishimwe hasa neza hari kwaka. Ariko iyo umuriro ugiye cyangwa ugashira hakaba umwijima, nibwo ahita atekereza wa mucyo wari uhari. Birazwi rero ko tuba abanyabwenge, ntitubitekereze byararangiye bitagishobotse. Imbabazi zikurangiriyeho cyangwa se uri guhumeka umwuka wa nyuma utari no kwihana, nyine birangiye. Nyine birakwiye ko tuba abanyabwenge, ahubwo hakibona umukwe ataraza akaba aribwo dushaka amavuta, igihe cy'imbabazi kikiriho akaba aribwo twihana ndetse tugakora imirimo myiza. Ntabwo nyine ubwami bw'Imana ari bwo bwise inzira ngari nyine inyurwamo n'ababonetse bo n'aba nyine inyurwamo byoroshye, ahubwo yiswe ifunganye. Ahari wenda umuntu yagira ibitotsi byinshi, kwiga ibyanditswe bikamugora, maze ibyo bigatuma yiga rimwe na rimwe. Ariko niba ushaka kwezwa, nyine biragusaba no gutsinda icyo ngicyo, nyine ugahitamo igifite umumaro kuruta ibitotsi. Nyine bisaba kwita kwirwanya, ukimisha, ukitsinda. Wenda urwo ni urugero rumwe, ariko buri wese Imana ivugane n'umutima we bitewe n'uko ameze. Mu ijuru nyine hazaba abantu bafite imico myiza, uzaba uwera mu ijuru agomba kubanza kuba uwera hano ku isi. Rero nk'uko byanditswe mu gitabo cyitwa Ubugingo Bwejejwe, ntabwo kwezwa ari umurimo w'umunsi umwe, ntabwo ari ibikorwa uyu munsi, wenda nize, wenda nagiye mu masengesho y'amasaha 24 nk'aho ufashe nka package y'igihe usigaje ku isi cyangwa y'ibyumweru byinshi cyangwa se yo kugeza ku kindi gihe ayo masengesho azagarukira, cyangwa se ngo wize ku isabato ngo maze ngo njya kwiga ku isabato itaha, ahubwo bigomba kubaho buri munsi kandi nanone bikabaho nyine iminsi yose umuntu wese akiriho. Umurimo ujya mbere nyine niko byiswe muri iki gitabo Imibereho Yejejwe. Kwezwa ni umurimo uhora utera imbere binyuze mu magambo ya Petero. Intambwe zikurikira ziri imbere yacu, ibyo aba ari byo bituma mugira umwete wose, kwizera mukongereho ingeso nziza, ingeso nziza muzongereho kumenya, kumenya mukongereho kwirinda, kwirinda mukongereho kwihangana, kwihangana mukongereho kubaha Imana, kubaha Imana mukongereho gukunda bene Data, gukunda bene Data mukongereho urukundo, biba muri abanyabute cyangwa ingumba ku byo kumenya neza Umwami wacu Yesu Kristo. Nicyo gituma bene Data mukwiriye kurushaho kugira umwete wo gukomeza guhamagarwa no gutoranywa kwanyu, kuko nimukora ibyo ntabwo muzasitara na hato, ahubwo bizabaha rwose kwinjira mu bwami butazahanguka bwa Yesu Kristo, ari we Mwami n'Umukiza wacu. Mbere yuko dusoma slide ya nyuma, ndagira ngo twongere dusome iri somo twasomye n'ubundi riri mu gutegeka kwa kabiri.
icyo gitabo azajye akibana, icyo gitabo azakibane ajye agisoma iminsi yose akiriho, kugira ngo yige kubaha Uwiteka Imana ye no kwitondera mu magambo yose y'ibi byategetswe n'aya mategeko, no kuyumvira umutima we utishyira hejuru ya bene wabo, adateshuka iburyo cyangwa ibumoso ngo ave muri aya mategeko, ahubwo ngo arame mu bwami bwe we n'urubyaro rwe hagati mu Bisiraheli. Side isoza rero iki cyigisho ishingiye ku ijambo riri mu Baheburayo igice cya 12 umurongo wa 14. Mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro, n'uwo kwezwa kuko utejejwe atazareba Umwami Imana. Mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro, n'uwo kwezwa kuko utejejwe atazareba Umwami Imana. Tusenge. Neza urera, izina ryawe rihimbazwe. Tugushimiye ko umaze kutwigisha amagambo yawe, kandi hari icyo utwifuzaho, ariko turi abanyantege nke, turi abanyabyaha. Turakwinginze ngo uduhe umwuka wawe wera, kugira ngo adushoboze kunyura mu nzira nziza. Wakoze kutwigisha, komeza ubane n'abana bawe bose, duhe kugendana nawe mu rugendo rwo muri iyi si, kandi ibyo dusabye ujye ubidushoboza, natwe uduhe umwete wo kubihitamo, kuko umwete nawe ni ngombwa muri uru rugendo, nk'uko watubwiye ngo tuwambare nk'umwitero. Tukugireho umugisha mu minsi yo kubaho kwacu, kandi tugendane nawe. Icyo ukunda kandi ushima gikomeze gukorwa umunsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Mu izina rya Yesu Kristo, urakoze. Amen.